Ya no kuvuga ngo uyu munsi noneho tugiye kurebera hamwe uburyo twakora rugo imeze neza ushobora gukoresha kuri business cyangwa ugakoresha kuri ne rugo ushobora gukoresha ahantu henshi kandi ikaba imeze neza ikaba yanagufasha mu buryo butandukanye. Uraza hano muri Play Store cyangwa muri App Store yawe wandikemo Bing. Bing nurangiza iyi app uze uyidownloadinge yitwa Bing Chat with AI ariyo yingiyi. Uraza nge nayishyizemo ngo nge ndakora open ngo ndabanyifunguye ndaza nsange ahantu hameze gutya. Urabona harimo ama ahantu habiri. Okay, urabona hano hari join reward hano nafite icyo hamaze na image create. Okay, n'ahantu hari batandukanye no twe turakanda kuri image create. Bunyine tugiye gucreate tugiye gukora ifoto dushaka ariyo iraza kudukuriramo tukaza kubona iki ariyo twita logo. Urakora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Reka tuze dukomeze turebe. Okay, turahandi tumara kwakanda harazafunguka ahantu hameze gutya. Urabona ko na hejuru dufite iki amakoyini ariyo 15. Hano uraza hano urabona hano handitse ngo write see how image create work select suppliers me that. Ngo nyine uraza hano nka video nabakoreye nk'umuntu hano hakoreshwa icyongereza rero ku muntu rero utari kumva icyongereza hari video nakoze igaragaza uburyo ushobora kwandika hano ari nka bino ndi gukora. Urabona ko ndi kwandika ikaza mu cyongereza hasi ndi kwandika mu kinyarwanda ikaza mu cyongereza. Rero abyo ndi kuvuga ngo dukorere rugo nyine urayibwire rugo ushaka ubwoko bwayo. Urabona kora rugo igaragara mu buryo bwa 3D munyine ni iriya rugo ibimeze nk'itsindagiye imeze mukuntu. Okay, 3D noneho munyine cya iyi video ndaza kwishyira muri description igaragaza uburyo nyine wakwandikamo gutya wowe ukandika mu kinyarwanda igahita translatinga icyongereza. Uburyo rero bikorwa ndaza kubishyira muri description y'ino video uranoza gufungura uraza kwibonamo. Urandika bitewe n'ibyo ushaka wandike ibyo ushaka nyine uyibwire nyine logo iraza kugwa ibyo irabimezemo uyandikire uyibwire by'umutuku bwoko bwa ukayibwira nyine uburyo iraba imezemo. Noneho iyo urangije urongera ukagaruka no hejuru ugacekinga ibyo wanditse ko nta kintu kirimo gipfuye n'usanze nta kirimo itukanda create tegerezaho ugategerezaho hano nuko ndeba nge meze nk'uwabyishe y'amano hapfuye. Aha ngaha ndabona nge habaye nk'apfu abona yatangiye kudukorera amafoto ariko ibyo nayisa ibyo nyine nashaka si byikoze none ngiye guhita nshyira mu ki menya studio. Okay, gutya none ndangiza nogira nkandi create urebe itandukaniro urebe ibyari impaye. Okay, katuze turebe noneho ngo iraze yampaye ibiki. Reka turebe dutegerezeho akanya gato tuze turebe ngo noneho idukoreye iki kandi urabona ko yamakoyini agenda avaho. Urabona impaye morogo igwa rogo enye urazwa hitamo rogo ushaka muri za rogo enye yagukoreye. Dore rogo ya mbere uko imeze gutya. Kweho nyine uragitegereza igire bitewe na connection umuntu aba afite. Noneho icyo udashaka urangira ukaza no muri ya magambo wanditse
ukaba wagikura kano kanogo karakeye kameze neza. Urabona ko uturogo wadukoresha ahandi hantu kandi tukaba twagufasha ibintu byawe bikaba biza bimeze neza. Irogo ndakeka irakeye, konegisiyo zanjye ndabona nuko ziri kugenda gahoro. Noneho rero ikindi kintu wakora nyine kuri bintu maje gukora, uburyo ushaka kuyidownloadinga ngo ijye muri galeri yawe. Noneho hari uburyo bubiri ushobora gukanda ku ifoto ukagumishaho ifoto ikaza, cyangwa ukaza ahangaha hari akantu ka download kari akamenyetso kamanuye nyine ukazakandaho, nabwo ya foto yawe igahita ijya muri galeri ya telefone yawe. Ukandaho akangaka akandaho nkuko isibura ngo download witi downloadinga maje kugira muke muri telefone yawe. Urabona ko ntago ari ibintu bigoye, kandi namarwa kuyakora ntago ari ibintu bigoye. Uko nababwiye iriya video igaragaza uburyo uzandika nkaho utumva icyongereza neza, cyangwa urundi rurimi ukoresha mu cyongereza.